Nyuma yuko RCD ije Hmm. aho twabonye abanyamurenga, umunyamurenga ahindukiza umututu akarasana n'undi, byavuye muri iyo ntambara. Nyuma yuko irangiye abanyarwanda bavuye iruguri iwacu basubirayo, noneho Masunzu yari injije ishamba. Bwatwubatse nuko twavuze ngo abanyamurenge bose bari ku migabane itandukanye n'umusaruro w'izi ntambara ndiyo uruhande rumwe ni rubi kuko haradusenyeye ariko urundi ruhande ejo h'umurenge ni heza. So nk'ibi waruvuze rero bya Leti Mtebutsi ndetse na General Masunzu ndiyo byagize ikintu kinini bya contribute mu macakubiri. Ukutuguma kurata abanyamurenge ngo ni intwari, ngo abasirikare bacu ni intwari, ntibazasubira inyuma tubakompara n'abandi. Aravuga ngo abanyamurenge ntabwo ari intwari, ngo umunsi bazamenya valeur du monnaie agaciro nibwo muzamenya ubutwari bwabo. Urumva? Kandi icyo kintu naje kucumva ubu, nje nari nkiri na mutoya, nari ngitangira secondaire. La guerre c'est le conflit entre les gens qui se connaissent pas aux intérêts ou pour l'intérêt des gens qui se connaissent. Bari makero wabo ni intambara irwanwa n'abantu bataziranye kubwo inyungu y'abantu baziranye. Tubona ko abanyamurenge baba basubiranamo. Kuri none ubabaje ngo se ni bande bateye iyi ntambara? Bagenda bahura, niyo mpamvu bamwe bumva ngo ibibazo byose dufite ngo ngo byavuye mu Rwanda ngo kuri RCD n'ibindi kuri Gisegeti. Urumva? Noneho wareba aya macakubiri ari mu makanisa iyo yavuye nayo yavuye mu Rwanda. Aya macakubiri ari muri gakondo yavuye. Reka twinjire ku macakubiri muri gakondo sasa. Ibihe byiza nshuti mwese mukurikirana amakuru yacu kuri radio na televiziyo BMC ndetse no kuri Mind Mind TV aho muherereye hose ku isi. Je nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure ariko ndi kumwe na mugenzi wanje nkuko bisanzwe. Cyamubwiye cyane kuva kuri Mind Mind TV nkuko mugenzi wanje yarabivuze. Televiziyo yanyu gusana ibyangiritse. Uyu munsi turi ku minsi ine. Habyutse n'akabeho. Habyutse na akavura kare kaguye hano Nairobi. Ariko nizere ko abantu basusurutse izuba rigize. Igihe ryabaye ryinshi abantu bamwe batangiye kubisengera. Hanyuma narimvuze ko turi ku minsi ine y'ukwezi kwa kane 2024. Turaza kuba tugaruka ku makuru y'uyu munsi tuba updatinga uko bimeze. Niko duhora tubabwira ko twebwe tudapfa kuza kuvuga gusa, tuza kuvuga iyo hari byo kuvuga kandi bifite kwigisha, bifite kumenyekanisha, bifite guharanira kuzana impinduka. Bityo rero sinzi Etienne niba turi buhere mu gihugu cyangwa mu karere muri rusange, kubera ko ntabwo twirimita. Ibi ni binyamakuru biri international kandi bikurikirwa n'abantu barahatandukanye mu bihugu bigize imigabane yose y'isi. Sinzi uko byumva. Tuze guhera imuhira, kubera ko urabizi ubu nyine abantu basigaye bagira imyanya itari myinshi cyane. Hari uwambwiye ngo tuzo duhera ku by'iwacu, nibaza bashaka kurambirwa baza barambirwa iby'iwacu twabirangije. Ariko tukiri aho, ariko ntiwari uvuze ku zuba riri Nairobi ndetse n'akabeho, nakangurira ababyeyi ko tugiye kwinjira muri cya gihe cy'imbeho batangira bafubika abantu. Kubera ko urabizi Kenya ni igihugu kigiramo ubukonje butera umusonga kandi bikibasira abana bakiri batoya. Bityo rero ntibakangwe n'iri zuba, ahubwo batangire bagure ibikoti birinda imbeho. Niko bimeze ngo ija kurisha ihera ku rugo. Reka duhere imuhira. Iyo tuvuze imuhira tuba tuvuze umurenge, kandi iyo tuvuze umurenge tuba tuvuze abanyamurenge na gakondo yacu. Na gakondo, gakondo nanone ni gakondo. Ese gakondo buriya ifite iki gisobanuro? Gakondo, kubera ko tuza no kuba tugaruka kuri gakondo. Reka duhere kuri iryo jambo. Iyo abantu gakondo ni umurage, ni igihugu, ni ubutaka, na tirere ni iki? Ubundi gakondo tugiye cyane cyane no mu ijambo ry'Imana Bibiliya. Wumvaga no mu gihe abana b'Isiraheli bari mu Giputa ntabwo bari iwabo. Ni nk'uko nako turi mu mahanga. Nuvuga gakondo ni umurage, ni ubutaka, ariko cyane cyane ahantu haba hashinguwe basogokuru na basogokuruza. Aho ngaho niyo bari gakondo, niho muba mufite umurage.
Mbese Kongo ni murenge harukuntu watandukanye kuri twebwe Kongo muri rusangi. Okay, Kongo ni igihugu cyacu muri rusangi. Ni kwetu kwa asili kuri ababembe bavuga. Eh ariko nyine hariya niho kwivuko kuri gakondo kwivuko. Yes, ubwo rero sinzi ukuntu tubyinjiyemo neza kubera ko twari dufite kuba tugaruka ku macakubiri arimo avugwa mu muryango wa gakondo. Gakondo ni izina ryatoranijwe mu mazina agize abanyamurenge, donc nihuriro rya mitualite z'abanyamurenge. Muzi yuko nyuma y'uko ibibazo bibaye abanyamurenge bagiye bahunga mu bihugu bitandukanye, ubu ngubu ngira ngo nta gihugu none tusangamo umunyamurenge ku isi. No mu bihugu by'Abarabu bariyo. Ugiye mu Bushinwa bariyo. Ugiye. Ngenda twakoresha umugabane. Nta mugabane n'umwe batariho. Nta mugabane n'umwe batariho usibye mu nyanja. Ariko ahandi hatuwe abanyamurenge barahari. Ya, hari abakora mu nyanja baroba muri Amerika. Mfite inshuti yanjye ngo igize amezi 8 itarava mu nyanja. Urumva ko rero abanyamurenge ubu ngubu bari ahantu hose ku isi. Hanyuma rero nyuma yuko batawanyitse haje igitekerezo ciza mu makuru mfite kuri none namaze gukurikira nuko cazanwe numwe mu bari batuye muri South Africa. Arababwira ati se ko dufite mitualite mu bihugu bitandukanye kandi twese dukora kandi tuvukana, kuki tutakwihuriza none umuryango ukaba umwe rusange duhuriyemo, which is good. Noneho bahitamo iryo zina rya gakondo twari tuvuze n'izina uvuga ugahita wibuka inkomoko yawe. Ariko naryo kugira ngo rigere kuri gakondo nuko bari bagiye bashiftinga bagira yandi bavaho bagiye bagira andi mazina atandukanye baza kujya kuri gakondo, ariko hari yandi yari yagiye abanza mbere yabo. Kuri none rero gakondo yari imaze n'ubundi niko imeze, imaze kumenyekana umunyamurenge wese aziko abarizwa muri gakondo. Gakondo ni ihuriro ry'izo mitualite ziri ahatandukanye ku isi. Rero bifite inkomoko uko byatangiye turaza kubyinjiramo gake gake kugira ngo tuze kubona n'umwanya wo gukora ku yandi makuru avugwa haba muri Kongo cyangwa mu karere, kandi mu makuru yacu murabizi tugerageza kwirinda gutinda kugira ngo tutabarambira umuntu wese abone umwanya wo kuba updated byibuza less than 30 minutes tuze kuba dusoje aya makuru. Hanyuma sinzi Etienne niba twahera inyuma kuko uyu munsi tugiye kuvuga ku macakubiri yagaragaye muri gakondo binyuze mu nzandiko, nyuma yo kwizo nzandiko nazo zigiye hanze. Noneho ukuri kose tutari twaramenye twebwe baturage abayobozi bagiye bagushira hanze uhereye ku buyobozi busha bwashizweho, nanone n'ubundi bwasigaye butagiye muri uwo muryango cyangwa se muri ubwo buyobozi busha bwatowe nabo bwanditse urundi rwandiko, nabo bafite ibindi baha bavuga. Ibyo byose birumvikana ko harimo amacakubiri no kutumva ibintu kimwe. Ariko buriya amacakubiri y'abanyamurenge nifuza ko nimba tutanabivuga none, ariko siribaze ibyo umaze kumenya naje ibyo umaze kumenya tugomba kumenyekanisha no kubimenyesha batabizi cyane cyane bene wacu ko batakundaga gukurikira amakuru bagakurikira ivugabutumwa n'ibisirimba, ugasanga rero hari amakuru badafite kandi buri bidafite amakuru urayoba, nayo mpamvu abantu bari mu buyobe bari mu makonfuzion. Sinzi rero duhere si nyuma cyangwa twinjire mu zagakondo. Urakoze cyane bwana Bonfise. Abakurambere ariko ntabwo bavuga ngo utamenye yava ntazamenye niyaje. Guhita dusimbukira mu macakubiri ya gakondo tutabanje kubiva umuzi, ntabwo turi bato kandi ntabwo dukuze cyane, ariko uko tubyumva mu bitekerezo byacu uko twabajije bazavuga ngo ukuze atabaza azasaza atamenye, numva twasubira nk'inyuma tukareba inkomoko y'amacakubiri haba mu banyamurenge cyangwa mu banyafurika muri rusange. Ntituje mu banyafurika biraba bibaye byinshi. Ya nibyo mvuga rwo tutabivuga kuko ariko byinshi buriya turabihuje kubera ko umuzi wabyo numwe, ariko noneho iyo tugarutse murenge tuze kureba bikomoka hehe, kandi turabivuga uko tubyumva abandi nabo bari kudukurikirana bagaragaza ibitekerezo muri komenti cyangwa bazatubwire nabo baze tubive umuzi n'umuzingo. Hanyuma tuze kwinjira rero muri aya macakubiri ya gakondo, ariko twahereye nk'aho byagiye bikomoka. Niko warebuze ati turi batoya ariko
dufite ibyo tuzi kandi turi bagite kandi buriye ushobora gusanga umusaza w'imyaka 100 ufite ibyo atazi bimurusha usize ibyo yagiye abona nyine dushingiye kuri milie twagiye dukuriramo cyangwa se ibi tuvuga byo kutita ku bintu hari abantu badakurikira information kandi information buriye niyo ya mbere amakuru niyo ya mbere ya makuru niyo ya mbere mu buzima Etienne noneho rero amacakubiri reka tureke kuja muri Kongo n'ibindi gusa tubana tuje mu muryango wacu w'abanyamurenge urabona ko mu mateka twumva twiga nuko basogokuru baranzwe n'ubumwe cyane ari nayo mpamvu izi ntambara zidugabwaho kuri none n'ubwicanyi byahozeho muri kiriya gihugu ariko nta na rimwe bigeze batsindwa ntabwo batsindwa urumwe uri mu bumwe kubera ubumwe bagiraga hanyuma abantu bakwibaza ati se aya macakubiri rero uko gutakaza ubumwe no gucikamo byazanwe n'iki urakoze bwana BMC hari cyo ntari butindeho kuberako nubushize nagikomojeho cyane cyane ku bantu bakunda gusoma nababwiye ibyo bashobora kureba bakirefera rimwe na rimwe n'uko tuvuga n'ibintu tunatange reference nababwiye bagende bashake bandike muri Google bandike we link letter cyangwa se the making of slaves aho amacakubiri muri rusange yaremwe n'abandi bantu nkatwe bagende babisome barabibona nico gihe batekerezaga kuza n'abazungu batekerezaga kuza muri Afrika simbitinda makugira ngo mpitanje murenge nibwo bacuze uko umunyafrika agomba gutekereza uko umunyafrika agomba kubona uburyo agomba gutura babaremera amacakubiri babaremera urwango baza baravuga ngo turebe kalite bafite ibyiza bari bafite ubwo bumwe warumvuze tubaremera kinyuranye tubaremeramo kutizerana tubaremeramo amacakubiri duteranye mu gufi n'umuremure w'izuru rigufi n'izuru rirerire ibintu nk'ibyo hanyuma yaho baje kutuzanira iyobokamana iyobokamana naryo ryaje ritagetinga umuco kubera ko barakubwira ngo umuntu atarinjira mu muco wawe ntabwo ushobora kumuyoboka ni naco kintu turusha abazungu kuri none badashobora donc ibyo bafite byose nta tubarusha umuco ni naco kintu none tubasha cyane kandi baravuga ngo nta terambere na rimwe ribaho ridashingiye ku muco kuko ibyo umuco nibyo wa develop na bibiliya ikavuga ngo nta kiriho kitahozeho munsi y'ijuru ntagishasha kizaza so njyewe uko ngenda mbibona nuko ngenda nganira n'abakuze nuko rimwe na rimwe ngenda usoma ibitabo bigiye bitandukana bakubwira ko cyane cyane inkomoko y'amacakubiri haba muri Afrika tuyireke tuzi wacu murenge bavuga ko kuza kwiyoboka amani murenge byabaye intango y'amacakubiri benshi ntibakunze kubyemera ariko hari umusaza duruka no gukorana ikiganiro hamaze kuza idini rimwe rya Gatolika niryo ryatangiye haza yandi amaze kuhagera habamo gucikamo haza za Kadeza haza za CPS ugasanga no abavandimwe munsi berimwe mukaba mutasurana inka zigasobanurwa ukabutangwa amata y'inka ya mugenzi wawe yapfusha ukabutanaza no gushingura kera no kuvuga ngo mu idini bwa bumwe na rya pfundo ry'urukundo bavuze ngo basogokura impamvu batatsindwa ku rugamba na rwo bari bafite urukundo urumva ko kera kwinjira ku idini kuyoboka Imana twayiyobotse dutakaza iby'ingenzi bya bindi byatwubakiraga dusa nk'ababitakaje dufata umuco w'abandi wivanzemo wa Gikristo kandi kuso kuyoboka Imana no kuyoboka idini ntabwo byari bikwiye gusenya umuco kumva rero umunsi twataye umuco tukadukira ibyo twazaniye n'abandi byabaye intandaro y'amacakubiri sinzi wowe nawe mbere kubyumva byenda turaza no kureba politike iyo yabigizemo uruhe ruhare n'ibindi byose kugeza kuri iyi gakondo y'uyu munsi ariko rwose murenge kuhagera ku idini niko niyo yabaye chanzo cy'ama conflict okay aho ngaho je suis d'accord ko idini ariyo macakubiri ya mbere twabonye by'umwe ariko twese abanyamurenge dukurira makanisa twavutse mu miryango usanga wenda muri base pake abari ba kadesi aya matiko ahoraho ariko byaritaragera kuri uru rwego bigezeho ikindi wenda twareba mu buryo buri rusange cazanya macakubiri n'ubuhemu ko abanyamurenge barangwaga n'ubufura cyane n'ubumwe ubuvandimwe nta mwana w'undi wabagaho nta waryaga ngo y'imundi nta bamwe amataga ngo y'imundi wageraga ahantu hose ukisanga
ariko kuri none ndi bakijya mu mazu y'abandi takwizera ikindi ntekereza ko cabiteye mbere yo twinjira mu bizazanwa na politike nubuhe mu cangwa inyungu inyungu urabona ubuzima twatubayemo iwacu ntabwo abantu barafitira rigi bintu kwarukuragira inka kumwe amata mubayeho mu buzima bumwe mwese tiwabonaga ngo uyu ni umutunzi cyane ngo yambara amakoti yaramwe amasapute ni yose zari ziri ubundi waguraga umwenda umuntu wese ugiye kuzinduka akaza kugutira nugiye gushaka ugiye kubombora akagutira ipatarosha cyane aho noneho amafaranga ugasanga ushobora kugira idolari ijana ukazimana ameza ngahe mu nzu noneho abantu baje mu buzima bwo mu kizungu aho amafaranga akora tuza kuba abagaragu b'amafaranga nigeze kumva umuprofeseri umwe yijewe yaranigishije no murundi muri bari abarundi bigeze gukubita kudeta iraratekera cyane noneho aza muri Kongo yari umututsi mu Burundi anono ukutuguma kurata abanyamurenge ngo nintware ngo basirikare bacu nintware ntibazasubira inyuma tubakompara nabandi aravuga ngo abanyamurenge ntabwo ari intware ngo umunsi bazamenya valeur du monnaie agaciro ka mafaranga bazamenya ubutware bwabo urumva kandi cyo kintu naje kucumva ubu nje nari nkiri na mutoya nari ngitangira secondaire kuri none nyuma yuko abanyamurenge amenye valeur du monnaie ubutwari bwarashize ubufura bwarashize amacakubiri yarabaye so impamvu tuvuga ngo dufite abagenerale dufite abasirikare muri leta bakomeye amakoloneli impamvu batazi wabo ni iki ni dolari bari gukoraho bamenye agaciro k'amafaranga ntekereza ko mu bizazanye amacakubiri n'ubundi harimo ibyifuzo by'amafaranga muri make bagize umutima wirare wirare bawurutisha gakondo kuko turimo turavuga kuri gakondo twinjire muri politike sasa kuko turabasesenguzi kandi aka kandi nako tuzakagarukaho bene wacu batinya kuvuga ijambo politike no kuryumva waravuga nguje ngo ibyo ni ibya politike sino bijamo kandi ari yarimo nako kandi uko nyine waruvuze ni bamanuke mu makanisa yabo barebe konta politike kugucikamo kwa buri munsi biva kuki ni propaganda ahubwo ubuzima tubayemo nihe hatabamo politiki nategereye ikiganiro cy'umuyobozi w'abanyamurenge batuye muri Ethiopia noneho bamubaza ibibazo bimwe abanyamakuru bari bamutumiye agera havuga ngo ibyo ni ibya politiki ngo njewe si ntampure na politiki ngo nta connection mifitemo noneho ugasanga n'ibindi havuga byose ni politiki so bene bacu bagomba kumenya what is politics ibyo nabyo tuzabibasobanurira kuko tumaze kumva politiki twarayizeho tuzabasobanura politics muzasanga ari ubuzima bwose mubaye ubuzima busanzwe rwose so twebwe by'umwihariko nk'itangazamakuru ntaho twahungira kubivuga nta nico twavuga kuri none turetse politiki mu byazanye amacakubiri ibyo ntekereza ko byabaye duhari turi bakuru mu buryo bwa politiki none jewe ikintu cya mbere maze kubona aho amacakubiri mabinjiriye acamo imiryango n'abavandimwe ni intambara ya RCD na masunzu hariya nje nabwo iriya ntambara za 2004 nibwo nari ndi muri primaire nari nkiri muto nabwo ariko narabibonye 2002 yarangiye 2004 ico gihe rero nyuma yuko RCD ije aho twabonye abanyamurenge umunyamurenge ahindukiza umututu akarasana n'undi byavuye muri iyo ntambara nyuma yuko irangiye abanyarwanda bavuye iruguri wacu basubirayo noneho masunzu yarinjije ishamba habaye guhangana hagati ya masunzu na RCD ariyo boye na Azarias Chogi kandi bombi bose urumva ko ari abanyamurenge mutebutse nawe yari yagarutse bamwe bashigikira side ya masunzu uzugundu bari bafashe Jemeskize ni general masunzu lieutenant general ntabwo nibagiwe icubahiro cye cyangwa si Peterje nanone abandi bashigikira RCD uwo mwuka kugeza kuri none ntekereza ko ari bo bagiye dukurikirana aho dufite abantu kuri none bavuga ngo naba nationaliste na Kagara ni mutuality bafite imyumvire yo kumva ko umwanzi dufite waduteje ibibazo ni RCD umwanzi dufite wateje ibibazo naho RCD yavuye donc nako ni kwa ntekereza ko harimo no kutamenya tujuru politiki aho abantu baheranwa n'amateka
tibatekereze kubaka ejo hazaza no guhana impinduka. Etienne, biriya bintu wewe sinzi ukubyumva, wenda tuzagenda tuzana n'abasesenguzi kuri topic y'inkomoko y'amacakubiri mu banyamurenge kugira ngo bagire icyo bavugaho. Ariko kibazo Charles D na Masunzu ubona cyo caradusigiye iki? Okay, urakoze cyane bwana BMC. Nk'ibyo bya General Masunzu na leti mutebutsi jewe byabaye impare nari buvira kandi nakinaga mu ikipe ya twegerane kubabaye buvira barabizi cyane mutebutsi no by'umwihariko ni nawe wari president navuga ko ari president wacu iyo twaje gukina ahantu hirya no hino konvoye zimwe zajaga imbere nzane buka tuje nko gukina za Bukavu no kuvuga ngo tugiye kuvuga ndi ibintu nge nabonye nabayemo nubwo tutabitindamo cyane no kuvuga ngo nubwo uvuze ni kuri abo ngabo nuvuga ngo iteka ryose iyo habaye intambara cyane cyane ku bwoko bwa rubugizwe n'abungere hari umuntu twaganira ravuga ngo ni gihe cy'amacakubiri buriya twari tubayeho mu buzima bumeze twarasigajwe inyuma n'amateka nta watinya kubivuga intambara ikintu cya mbere ziza kumara ziza kurwanya ubujije nubwo twagize amacakubiri tubura abantu ibintu byinshi bigenda bibaho ariko mu bundi buryo hari umumaro munini intambara yongera ku bwoko runaka noneho iyo hajemo rero kujijuka hakavamo ubuzima bw'ubworozi kurya bavuga ngo ushaka inka ryama nkazo ugasanga ubuzima bwacu buresha n'ubwa hariya mu matungo umuntu twari dufite mukuru numva ko wasangaga ari abapasiteri abarata n'abandi bake cyane nibo bari bakomeye ugasanga imurenge hose nirwo rwego dufite na bagapita abarata bari twabita abadekatre n'abapepesenke ni nk'abo ngabo ugasanga hatabaye intambara hari urwego mudashobora kugeraho so rimwe na rimwe rwo tubibona kari amacakubiri ariko kandi mu bundi buryo bwatwubatse nuko twavuze ngo abanyamurenge bose bari ku migabane itandukanye ni umusaruro w'izi ntambara ndiyo uruhande rumwe ni rubi kuko baharadusenyeye ariko urundi ruhande ejo h'umurenge ni heza so nk'ibi waruvuze rero bya leta mutebutsi ndetse na General Masunzu ndiyo byagize ikintu kinini bya contribute mu macakubiri ariko kera intambara zonyine ubwazo iyo zigeze ahantu zizana amacakubiri uzi ko Etienne kugeza n'ubu ngubu abantu benshi batazi intambara ica rico intambara cyane cyane kuri none ubaje iwacu ngo se hari intambara cyangwa hari ubwicanyi sinzi uko donc ikinyamurenge ni igikene mu masinonime ariko habaho guerre na conflit so kugeza kuri none abantu bacu mu by'ukuri dufite ikibazo twebwe young generation kubera gukurira mu makanisa cyane ko rero twahereye hatuzana ibibazo kandi tugatakaza ibyo twagombye kuba tugira abantu batubwira amateka intambara ya RCD dore ko yaje icura dusigiye intambara ya gumina kandi bakavuga icyiza ni kibi twigwaneho kugeza kuri none ayo mateka bakayahisha noneho kuri none kubera ibibazo noneho byamo bitwuzura umuntu wese arahota aho abonye inzira uko yumva aho wese yabaye umunyapolitike yumva yavuga akaja kuri media atazi n'ibyo avuga n'ingaruka zabyo ukumva rero abakurambere bacu n'abanyapolitike bacu dukwiye kuza tubanenga cyane kuko rwose ta legacy tubona nziza badusigiye zadufasha imbere ko turigwanaho twebwe abasore kandi aya mateka nyine mu buryo bumwe biteye isoni kuvuga ngo nitwe turi kubwira abandi amateka ariko ubundi nitureka byibuza makeya tuzi hari icyo yafasha tuzaza tubisokoza uko byogoshe muri komantere muzoza mutubwira ariko kandi mwaradutereranye abasore kandi muzi ko ari twe mu myaka icumi tuzaba turangaje ubwoko imbere yese gapangwa wavuze neza hari umuhanga wavuze ngo iteka ryose ngo y'abahanga bacecetse ubujije zirororoka ari nayo mpamvu ubona amacakubiri na conflit nyinshi ziri mu bwoko nuko abari bakwiye kuvuga baracecetse hanyuma injiji zirororoka kandi dufite injiji nyinshi hanyuma nk'icyo wari uvuze rero
na mbere yuko umututu byenda RCD hindukira kurasa masunzu twe twari hari ibuvira kwagiye tubana abantu bahunga bahungira za Burundi niyo bahungiye bakaja kubashaka bakabafatira mu nkambi zangagara ni ibintu nge nagiye ndeba haza za FRF noneho bihita byinjira mu mirara usanga noneho ya mirara y'abanyamurenge bwari ubumwe n'imbaraga ndetse n'ipfundo ry'ubumwe kubera gushakana gushingirana kuvukana kugeza no kuri none iyo mirara birakurikira iracahari ariko noneho ico gihe ya mirara byari ipfundo ry'ubumwe ihindutse ipfundo ry'amacakubiri kubera ko urugero nimba mirere yaje ari muri FRF ubukera abagororo bose ngo bagiye muri FRF nimba mutebusi hari ari umusinzira ngo basinzira bose ngo bagomba gushigikira mutebusi nimba masunzu hari ari umusinga baye umwanzi w'umwana nimba ruberwa ari umusita nundi bakaraha bakaba bandi ukamusanga gusa ya mirara yari ipfundo ry'ubumwe niryo bigiye kuba itandukanira nibwo twabonye ngewe umuciye mu ijambo kuko aturimo turasenga ico kindi nabonye abasesenguzi muri Kongo babigarutseho bavuga ukuntu Kongo tukiri inyuma kuko no muri Kongo birari sabanyamurenge nimba gisegetari president uyu munsi abaruba bose ntibashaka muri guverinoma noneho batanga urugero kuri president washutse wa Senegal ufite abagore babiri noneho urabona ko yafashe Sonko bari bafunganwe tibahuye abanome premier ministre so icyo nicerekana ugwego rwa demokrasi n'imyumvire yiterambere abandi bagezeho twebwe tukidindiriye ku kintu cimirara mwene wanyu nakora amakosa umushigiki yagombye gufungwa ariwe wagombye kumurega titurakunda igihugu ntiturakunda iterambere natwe ubwacu ntiturikunda natwe ubwacu ni nkuko gapanje we nabibonye rwose umunsi general mutebutsa azamuka ibyabaye mu minembwe barabizi masunzu bararwana mutebutsa ahunga ibuvira ekomogira azamuka n'igihe yamanutse nge n'ibintu ntarebaga nibonera rero ari intambara mutebutsa igihe azamutse hapfuye abana benshi b'abanyamurenge igihe masunzu agiye no muri leta arahindukira aza muri leta n'ubundi arasaba bari basigaye mu ishamba ibyo ni ibintu byose byagiye biba kandi ubwo ntibango rukiri mu mitima y'abanyamurenge ariko noneho uko byari bikwiye rero y'amacakubiri twari dukwiye gutandukanya umuntu n'umurara niba bonfisi gapangwa ufite imyumvire yawe n'imitekerereze yawe wakoze ikosa icyaha kikaba gatozi icya mbere turi abakristo turi ubwoko bukijijwe niba tuba tuvuga ngo buri viri zipfukamira why ku mafuti ajyanye na politiki tugomba kumva ko bigomba kuba ibya rusange kandi byakozwe n'umuntu umwe twari dukwiye kureka buri vi ikaza ryipfukamira kandi mu gihe twashira ubwoko imbere tugashira inyungu rusange imbere imirara yacu yakongera kandi tukubaka ipfundo ry'ubumwe kubera iki baravuga ngo nta murara cyangwa se nta bwoko bwabuze ikigoryi nimba mugize ikigoryi mu muryango kigahaguruka byenda kuvuga ibidakwiriye we kubyibonamo kubera ko ari nyokorone we kubyibonamo kubera ko ari sowanyu reka be we ariko abasigaye twese tuba abanyamurenge tugeze kuri urugo rwego twatsinda amacakubiri numvise ikintu hari abantu twahoze tuganira ejo bundi baravuga ngo mu murano makimbirana ari mu banyamurenge bageze aho bazaza bafata umuryango wenda tuvuge nimba hari umuntu gito uri kudekona cyangwa akora amakosa ngo bagatuma famiye ngo izaje kumubwira ibyo bintu bihuriye na uwo muntu ubu ni umuntu ugitike kandi wenda iyo ari muri politike ibyo akora ni ibya politike ngo bamutumye uwo famiye kandi ubundi famiye ikintu yari kwiye gukora nk'uwo muntu ubundi iyo ubonye umunyacyaha ni wowe wa mbere uba ugomba kumushikiriza genda ubutabera kugira ngo uwo muntu ubusembwa byenda afite atanduza mugenzi we kuko ingeso nziza zirandura n'imbi zirandura ariko noneho haje ibitekerezo cyane cyane bibiba ideology icyo gihe hangirika byinshi kuko abantu nibyo baba bagiye kurya hadahagurutse rero babandi ba bugufi baba ari bo babanza gukubita iya mbere yewe rwose sigaho ni kuba imfura za kera zagiraga gapa uzi ko kera habe n'umugore n'umugabo bananiranaga abandi bagabo bagafata mugenzi we bakamukubita cyangwa bakamukubitira umugore gutya imbere cyangwa umugore yabagito bakamukubita imfura ko ziragenda icya kabiri wakora ikosa bakaguca dufata urugero k'igihe tuza twumva ngo bakajabika igihe bamenye agakiza babuze abanyamurenge bashaka baje gushaka za Burundi n'ahandi bakabaca bakaba imicibi
kandi ku bintu byoroshye ku bintu byoroshye none ibikomeye nibwo baba balesefe nuko twataye wa gyafundo ry'umwe gapangwa none dutakaza n'ubufura kandi basogukuru bazavuga ngo zutumuco ugatora ico impamvu ubona utuntu dutoya tutarizukiye kuduteranya turi kuduteranya nuko twamaze gutakaza ryafundo ry'umwe rero nk'imirara ntabwo twari dukwiye kwiruka inyuma y'umuntu utanga ibitekerezo nkanje byamwumbuye cyane kubera ko mvuze kuri Mind Mind TV nimba mvuze ikintu cyiza wumve karishema ry'abagorora no siko bimeze nimvuga kibi ntabwo kigomba kubabarwa oya nibishaka ari bishema ry'abagorora n'umujyango ariko cyane cyane hapfa ni ishema nibyo narimwe babibone mu buryo bw'inyungu z'ubwo ni nako rikosa tirikabarwe ku miryango ribarwe kuri nge twihaye iminota iki kiganiro kiraremereye kuberako ushaka turenze iyo twari twihaye ntazibona kuberako deja tugeze kuri 28 minutes kandi twagombye kuba twinjiye mu kigenderewe ariko wa mugani nkuko bavuzaga ngo aho gufata umwanya munini uha utema igiti wafata umwanya munini ucaza umupanga kugira ngo bize koro ibi bintu biragoye kubyumvisa abanyamurenge kuko turava kuri gakondo amacakubiri y'ejo bundi kandi ibi bintu bifite byaratangiye kera inkomoko yazo ni byiza ko abantu bumva inkomoko hanyuma ukiraho hari nakandi kajemo nako kongereye amacakubiri nyuma yaho Kabila aganire n'imitwe yitwaje intwari itandukanye bakinjira muri leta nicyo gihe bamasunzu n'abandi binjiye hazamo n'ibintu by'ikigihe cyo guhabwa amaranka noneho wawundi utabonye iranka nabyo byinjiza andi macakubiri bamwe basigara mu ishyamba muri gumino ya mbere nyuma yaho baza kwinjira nabugingo n'ubu hari abavuga ko hari abarenganyijwe bo ntibaratakaye ndetse biziramo n'impfu za benshi nkuko twabibonye mu gihe FRDC yari hindukiye ndetse ishorewe na General Masunzu hakagira abasore b'abanyamurenge benshi bahasize ubuzima ibyo ni ibintu byose byagiye bire mu rwango rw'abanyamurenge nuko bimeze rero by'umwihariko twahoze tuvuga ku macakubiri nk'umuko yayo n'ibyagiye biyatera hari n'ibindi byinshi wenda tuzagenda tugarukaho banatwibutse twasize munatwibutse ariko iki ni iganiro kizaba continuer tuzaza tugaruka ku nk'umuko nitubona abasesenguzi ibi tuvuga hari ababibayemo hari ababaye persecuté barenganyijwe babizi so byose tuzagenda tubigaruka ariko reka tuze muri iki gihe nyuma yayo macakubiri nanone twaje kugabwaho intambara twese ari abashigikiye ari abashigikiye umunyamurenge yaragambaniwe muri Kongo umututsi yaragambaniwe muri Kongo iyi ni complot igize igihe ariko cyane cyane muri ino myaka irindwi kandi intambara rero nkuko twabivuze ko abantu bataza basobanukirwa hari umunyabwenge wavuze ngo intambara arayidefinisa mu gifaransa aravuga ngo la guerre c'est le conflit entre les gens qui se connaissent pas aux intérêts ou pour l'intérêt des gens qui se connaissent ariko rero wabo ni intambara irwanwa n'abantu bataziranye kubwo inyungu y'abantu baziranye tubona ko abanyamurenge babasubiranamo kuri none babaje ngo se nibande bateye iyi ntambara bagenda bahobagira niyo mpamvu bamwe bumva ngo ibibazo byose dufite ngo bizavuye mu Rwanda ngo kuri RCD n'ibindi kuri gisegeti urumva noneho wareba aya macakubira ari mu makanisa iyo yavuye nayo yavuye mu Rwanda aya macakubira ari muri gakondo yavuye reka twinjiye ku macakubira muri gakondo sasa no kuvuga ngo Etienne jewe nasomye inzandiko nyuma yo juste nkimara kuzisoma nahise mpamagara abazanditse turavugana byinshi cyane kandi kuri side zose numva ibintu biteye ubwoba kandi birambabaza nk'umunyamakuru uvuganira abaturage kubera ko kuri none gakondo nko twatangiye tuyidefinisa tuyibonamo igihugu cyacu tuyibonamo umuryango umbrella kugamyemo no mwivure umutaka twugamyemo ariko kuri none haravugwamo ibintu byo kwitana ba mwana uyu munsi tuvugana hari komite nsha yatowe irimo ibihugu 12 biri mu migabane itandukanye harimo n'amahoro peace yizisa nigira umwihariko wayo kubera ibikorwa tuzi turekonesa hakabamo abandi
twavuga babaye nk'abapoza barimo ibihugu munani nabo bahagarariwe n'umugabo twa Albert uri Finland naba twavuze bo muri Ethiopia bakoze ikiganiro uyu munsi noneho rero nagiye nkurikirana ibiganiro byabo bamwe baravuga ko hari ubuyobozi bwahoze buyoboye gakondo buhagarariwe na nyirazo nawe ari muri Europe nyirazo arenza manda ye sinkibi byose nyine zaba bantu batagishaka kurekura ibiti ahubwo nawe turaza kureba aba bantu impamvu batarekura ibiti niki cishe inyuma yo kumuyobozi wa gakondo hari indi nyungu bafite musibye gufasha community ari umushahara babona niki bashobora gupfa nibyubahiro niki none unyirazo ngo yanga kurekura bageraho beguza manda yiwe nabo bakoranaga executive bamaze kuyaguza batoruye Albert byo kugira ngo azabahamagarize inama bashireho indi manda Albert nawe aratinda ariko aho nasimbutse ko hari ibyo batagiye bumvikana kugeza amahoro ibanje kuvamo yaje kugaruka nyuma noneho muri kwa gutinda kwa Albert mu guhamagaza inama bamwe mu bayobozi ba mutualite bamuha deadline yo kuvuga ati nugeza iki gihe utarahamagaza inama tuzofata indi myanzuro niko byaje kurangira ejo bundi bahamagaza inama ariko babivuga ku rubuga bashcreatinga na Zoom meeting baravuga ati tugiye gutora batora ubuyobozi ariko bamwe bashigikiye Albert baranga banga ku joininga ya link kugira ngo bakore election hamwe aba joininze barimo ibyo bihugu musomi zandiko ko ndanga gutinda batora ubuyobozi kandi bavuga agenda yabo ko ari ugutabara ari ugutabaza ari ugufasha ahubwo kubera iyo retare yari igize igihe badakora bisa n'ibyo ari byaradindije imikorere y'ubutabazi ndavuga imisanzu n'ibindi ndetse mu magambo nagiye numva muri bamwe bataraba bayobozi avuga ko hari undi mugambi ushobora kwari wishe inyuma y'aba bantu kudashira ubuyobozi usa n'ushigikiye leta ya Kongo ishaka kubanegosiye kugira ngo babazanire abanyamurenge kuko bari babahedinze kandi aho ngaho twavuze ko usibye ko hariho niyo komite hariho n'indi shyirahamwe bita ngo ni kirambere igizwe n'abasaje barindwi nabo babafashaga gukemura amakimbirane Etienne rero ubu tuvugana hari amacakubiri nubwo hamwe ho bahari amakosa kuko tureke kuvuga ngo abane bari mukuru cyangwa ni bari mukuri ni mwebwe mwenyine ko muri yumvira impamvu ibyo byose byabaye namwe murumvukuraho kuri muri bakuru ariko se uku gucikamo kurakenewe mu bihe turimo urakoze cyane bwana BMC reka byenda tugarura ijambo waruvuze ko ibihugu bigera ku munane uko byirevoluse byenda ibindi nuko ngo n'abayobozi baturage bazabarengana iteka ryose byenda abari muri ibyo bihugu be kumva ko tuvuze ko aribo bigomese cyangwa se aya macakubiri abareba ni ibintu bigayitse bisuzugurutse kandi biteye sesema kureba abayobozi za mfuraga twaza tuvuga zabuze ubufura bwabuze mu bantu ukaba muri abayobozi bahagarariye abandi muri abagabo bakamira abandi mu bihugu bigiye bitandukana mukananirwa kwicarira ikibazo cy'ubwoko mucumvikana mu by'ukuri ni ibintu bisebetse ariyo mpamvu nge numva n'inama natanga kuri aya macakubiri ari muri gakondo numva ko reka bitubeho twebwe ubwoko muri rusange iyo tuza gushyiraho abayobozi rimwe na rimwe ntidushingira kuri karite ya bwa bufura n'ubushobozi n'uburyo bw'ububasha bw'imiyoborere ibarimo ugasanga rimwe na rimwe uburyo bamwe bagiye bajyaho ni mu buryo koko tugomba kumva ingaruka yabyo nta munyamurenge udakwiye kuyobora ariko kandi ubuyobozi ntabwo bugenewe buri wese buriya hari ab'Imana yashize kuri iyi si baje gukamira abandi ni nayo mpamvu twagiye tubivugaho igihe cyose basogokuru babayeho batigize baba muri ibi ngibi njye nkumva rero ibibazo biri muri gakondo
ni bya bindi bavuze harabari ku nyungu zabo ubwabo kuko habaye twese ari inyungu z'ubwoko turi gushira imbere ntabwo twananirwa kumvikana icyakaba harabavuga ko muri abangaba nubundi ibi bihugu munani donc bitagiye muri no muri aba bayobozi bahagarariye abaturage b'inzira karengane bari kubashora mu macakubiri igihugu ayoboye byenda kikitirirwa ko ariko cyanze ko yes aho nico kibazo gihari ntabwo abo bantu kureba igihugu aho abayobozi umuyobozi wa mutuality none kuko nyine umuyobozi y'ibintu iyo gize umuyobozi mwiza ibyo bintu bipfireje biba byavuze ni ukuvuga ngo birakekwa ko biranavugwa ko hari bamwe muri abayobozi batumva kugeza kuri none umugambi wo kwigwanaho ni amacakubiri no bitwahereyeho batumva umugambi wo kwibohora cyangwa se kugwana uburenganzira bwacu nguko muri make umusaza mukuru watwigwanaho yabivuze bari mu turo tuvuga ibintu sometimes tuna birasure hari ibintu bivugwa by'abanationaliste ngo akagara ibiki kenshi cyane bari ku ruhande rwa leta ya Kinshasa muri mayandi magambo ni wazalendo bashigikiye kuba mayima yatwica itatwica twebwe gusa dutega amajosi tubi ruhande rwa leta izaturengera batanemera ko leta itugambanira aho bari idufasha hanyuma bavuga ko twirwandeho nayo ubwayo igomba gufatwa nk'indi mitwe ikaraswa nk'uko za M23 bakanavuga ko inyuma twirwandeho hari izindi mbaraga wenda zibari inyuma ari nazo ziteze ibibazo ari nabyo kenshi usanga byenda hariho za mitiwarite zimwe na zimwe zagiye zibivamo harimo nka y'u Rwanda nayo yari yarigeze kuva muri gakondo za mahoro na hano muri Kenya igihe cya Apollinaire bigeze gusa nk'aho bagiye gusezera muri gakondo bitewe niki ubundi baravuga ngo ibikorwa biza byivugira dufite ikibazo ikibazo dufite ni intambara twagabweho na mayimayi na redi tabara leta yakakwiye kuturinda yakakwiye kuturengera irababerekera niko bazabita usibye no kubaberekera hari akantu dushobora gusurinya aho ngaho n'umuntu utaza wemera kuri none ko leta ishobora kuba iri mu kibazo dufite urabona ko gusenywa kw'iwacu bivugwa ko hasenywe na redi tabara na mayimayi uretse ko n'ubu mayimayi zikiza kwatake nubwo zashize imbaraga noneho n'ubu nyine n'ingabo z'u Burundi za mayimayi za mayimayi nyuma yo kudusenyera perezida arazifashe zose azihuje na ziriya ngabo aravuga ati aba ngaba ni abana b'igihugu n'abapatriote abita izina ryiza arabeza abaha ibikoresho afata iriya mitwe yose arayizana aravuga ngo aba ni abariveriziste barabareserve n'ingabo zo zifasha leta hasigara twigwaneho yonyine ya peuple minorite urumva noneho kuri none twigwaneho isigara yonyine nta yandi mahitamo isigaranye babonye n'umuyobozi wayo ko yaje mu rutonde rw'imitwe yitwaje intwaro bafatiye ambarigo ni ukuvuga ngo sinzi wenda nibyo twavuze twe hari ukuri wenda tutaramenya kubera ko abanyapolitiki bacu baracecetse n'abakuze n'abari muri ibyo bihugu ntibatubwire ariko uyu muyobozi oya twebwe batoye nyuma yo kubona biriya byose tubona nyuma nk'abo banyamakuru twe tuganiriza n'abantu babibayemo abaturage bari abagiye babona ibyo leta yabakora ikorana na mayimayi live ni gute twavuga ngo iyo leta kiradufasha aho tubafite confusion umuntu ufite amakuru azaza bidusobanurire tubyumve ntituzaza tuvuga gutya rero tuvuga dushingiye ku kuri nta kuvuga amakuba kurimo ikindi kandi gapa nk'aho wari uvuze duhere nk'uku kuvuga ngo izi nzandiko abantu b'abayobozi bamwe basohoye urwandiko abandi basohoye urwandiko intego niki hari abadashaka kubaka ni ukuvuga ngo niyasohoka izi nzandiko zibiri byanze bikunze bagiye guteranya abaturage abo bantu bagiye kuyobora byanze bikunze harimo abafite umugambi wo gukomeza kubibaya amacakubiri dusubiye n'inyuma nk'ubushize muri kubera ingaruka z'amacakubiri kanshi bazavuga ngo kosa si kosa kosa ni kurudiriya kosa birababaje cyane kubona ikosa ukareba ingaruka ziguteye hanyuma iyo kosa amakosa agakomeza dufata urugero nk'amacakubiri yabaye muri mitiwarite na mahoro muri Amerika byajemo kuregana bararegana bararuha bitangira gushira bamwe mu migozi kugeza gusa ku nkunga zo gufasha ababyeyi abandi banyamurenge bagahaguruka bakaja kurega
noneho kugira ngo nk'utwo tuntu tuba twabayeho za mitiwarite zose zari zikwiye kwiga bakaba bageze aho batangiye gusohora inzandiko zibiri batangiye kuvuruguruzanya ari abayobozi rwose ni ibintu bigayise abanyamurenge muri rusange twari dukwiye kunenga bagacukumbura tukamenya bye neza neza abafite umugambi wo gusenya ni bande bakamagana wenda Etienne tunagana no gusozo kuko ahora sa nutanze recommendation kandi ntabwo turi kwivugira hano wenda twebwe ndito no muri America nta nibazo muri mitwarite siberika yahani ifite twavuga ariko ibyo ko turabyumvira hariya kandi twebwe tubera hose tubera hose rimwe kubera inyungu za rubanda cyangwa se abanyamurenge nabandi ni ukuvuga ngo iki ni kibazo gikomeye nzanumva bacu umugani ngo uja kogera wenda yambura noneho ndagira ngo mfate conclusion wenda tugana ku musozo naje ndanga recommendation ni ukuvuga ngo uja kogera wenda yambura amahuzo malgré ibibazo bihari kutumvikana hari bimwe hari sacrifice igomba kubaho tukava kuri bimwe inyungu administration nyinshi tukita ku butabazi kuko ari bwo bukeneye ikindi abaturage bari muri ibi bihugu numva ko mutagombye gucika intege ngo mwumve ko niba abayobozi rahejuru batumvikanye ngo mugumuke mwebwe mureke gukora ahubwo mugomba gushiramo imbaraga nimba ari imisanzu mwatangaga cyangwa indi contribution yose ku bubasha bw'umuntu afite kugira ngo ibibazo turimo bikemuke yikore mu gihe tugitegereje ko aba bayobozi bacu bazamitiwanite bahura gakondo igomba kubimwe ta gakondo zibiri z'abanyamurenge zihaba nimwe ni murenge kandi ni yingi twatuvuga ngo bacitsemo amaca kubiri ese mu giswahili bazavuga ngo umoja ni nguvu gutandukana rero nabyo nibindi kandi turangwe nibikorwa kandi amagambo awe make dukore numvishije nk'imitiwanite yo muri Ethiopia uyu mugabo yavuze nta kintu ngo uzikore rero mu gihe mudafite ibikorwa ntiwaza kuvuga amagambo ngo urumvise abantu umuntu murebera mu bikorwa kuko abanyamurenge benshi ni mvuze reka tubashimire mwebwe rero mukurikirana amakuru yacu umunsi ku munsi icy'ingenzi ni ugukora subscribe gusa haba kuri Mendimind no kuri BMC kugira ngo aya makuru yacu muzamukomeza muyabone tukimara kuyashiraho niba ufite igitekerezo cyane cyane amateka arakenewe kuri twebwe bakiri bato kugira ngo tumenye byinshi kandi mwite ku rubyiruko mu ruha gaciro kuko aya macakubiri n'umuzi wavuye iriho waza kutugiraho impact negative twebwe tukaba ba victim mu rubyiruko kandi ari twagombye kuba imbaraga mu gukemura ibibazo dufite mugire ibihe byiza rero mwari kumwe naje Bonfils Gapangwa muhumure naho ubutaha turabakunda.